kuranya bagenda gake gake Farnganye nawe arahagera ndetse nabacimanga ndetse urana ko bahageze Bienvenue Vinginu bakaba bamaze kuhagera cyane abakinnyi ba Rayon Sport bariteguye gukina n'ikipe ya City Boy nanu umukino w'umusi wa kimwe cy'umunani wa Rwanda Peace Cup biteguye rero gukina neza umukino abashaka kubanzamo nyine urababona bambaye mayo zitariho navuga ngo utu dushozible nibo bashobora kubanzamo nyine 11 bashaka kubanzamo bona ba Bienvenue Vinginu ndamubona abazizi basane kuranya ndamubona Farnganye so bariteguye rero gukina match nk'iyi ngiyi ya City Boy ni match navuga ngo itaremereye cyane idafite pressure nini ku ikipe nka Rayon ariko none ntabwo wakirengagiza ubukana bwayo iramutse igutsinze igitego kandi n'ubundi nyine yakwakiriye so ndumva rero ikipe igoma nyine kuba yiteguye igatsinda mu buryo buri convincing ku buryo match nubura yo kwishyura ishobora kuzayitwaramo neza cyane reka tugende tubegera gake ebana tubabereke neza cyane ibintu byose byiza biba hano kuri Rwanda Magazine n'ahandi hantu wabona ibintu byiza nk'ibi amashusho y'abakinnyi binjira team arrivals abakinnyi bakora warm up nka gutya n'ahandi biburetse kuri Rwanda Magazine icyo tugusaba no gukanda subscribe ndetse mukakomeza no kureba ibiganiro byacu tugenda tubereka umunsi ku wundi Rwanda Magazine turahabebereye rero iyi ni equipe ya Rayon Sport batangira imyitozo mbere ya match ese biraza kugenda bite equipe iraza gutsinda cyangwa se equipe iraza kunganya nibyo kwibaza kugeza aka kanya mbere y'umukino biba ari prediction ntago tuba tuzi ibigiye gukurikiraho no kumenya ngo equipe yiteguye neza equipe ifite swad nziza ifite abakinnyi beza bamenyeranye batangiye nyine gushyiraho winning momentum ndamubona Farnganye arinjira abanza gasenga gake gake vanimwe n'abasilamu cyane bibuke ko twatangiye n'igisibo banza bakiyambaza Imana kwa ngo ya Allah dushyigikire muri iyi match kabisa ebana bakaba bayinjiye yo kureba katubereke uburyo bagenda bakora imyitozo gake gake. Yes nanone ikaze kuri Kigali Press Stadium hagiye kubera umukino w'ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya City Boy igiye kwakira umukino w'umusi wa kimwe cy'umunani muri gikombe cy'amahoro aba nibo bakinnyi bagiye kubanza mu kibuga banzu bereka abazamu ndamubona Mugisha Yves ndamubona Patrick umunyezamu mushyashya mu ikipe ya Rayon Sport wavuye mu ikipe ya Kiyovu Sport witeguye nayo gukina no match ni nawe uraza kubanzamo ndamubona Emmanuel ndamubona Ganijuru Ishimwe Eri nawe araza kubabanzamo ndamubona Rushema Chris nawe araza kubabanzamo ndamubona Likao Kitoko Pizarro nawe araza kubabanza mu kibuga ndamubona Aimable Ntarindwa Ntagorama nawe araza kuba ari mu ikipe ya Rayon Sport ndamubona Joachim ndamubona Kitoga Tony ndamubona Farnganye genda uberekana gake gake ebana bagenda baconga karuhago gake gake bagenda bakura utuntu duto ebana ndetse baraza kuba bafite Azizi basane kuranya ndetse na Ndayishimiye Richard abo nibo bakinnyi 11 bagiye kubanzamo ku ikipe ya Rayon Sport abasimbura bo ni Mugisha Didier Taichi wavuye mu ikipe ya Police FC ndamubona Pascal ndamubona Obedi w'umukiza wavuye mu ikipe ya Mukura ndamubona Fiston ndamubona Bangala ndamubona Tambwe Gurwar ndamubona Yves ndamubona Didier ndetse na Jesus aba bose rero nibo bagiye kubanzamo gake gake bana urana ko bimeze neza Mugisha Yves ari kumwe na Patrick bagenda bakorana gake gake utuntu tw'utudenka ndetse n'umutoza wabo w'abazamu Ndashimiye Eric Bakame bagenda bakora gake gake Patrick ni ugiye kubanzamo turebe urwego rwiwe yavuye mu ikipe nka Kiyovu Sport saraza n'umukino wiwe wa mbere agiye gukina mu ikipe nkuru nka Rayon Sport araza gushambura yagaragaze nyine shiness yiwe dore ko umuzamu mukuru Kwizera Olivier afite ikibazo cy'imvune nyango kuri match heruka ubwo bakinaga na Polisi ntabwo yasohotse ameze neza byasabye ko na ambulance injira mu kibuga kugira ngo bamuvure nubwo yaje kwifasha agakomeza guhatiriza agakina match kayirangiza ariko iyi match ntabwo araza kuba iriho agiye kubanzamo n'ubundi Patrick umuzamu mwiza mushyashya w'ikipe ya Rayon Sport avuye mu ikipe ya Kiyovu Sport ebana ngabo rero 11 bagiye kubanzamo ku ikipe ya Rayon Sport bagiriwe ikizere n'umutoza wa ekipe ya Rayon Sport Bruno Ferri ndetse n'umwungiriza wiwe Lomami Marcel iyi ni Rwanda Magazine komeza dukurikirana ibiganiro byacu byo biragenda bikomeza cyenda tubereka gake gake ushatse wabereka n'abakinnyi ba City Boy gake gake City Boy nayo yamaze kwagera
ndababona abajene kabisa bakiri batoya ni abana b'abasore bagiye kugaragaza career yabo gukina nk'ikipe nka Rayon Sport ni ikipe nini ariko nanone utakizera ko ushaka gutsinda mu buryo bworoshye biramusaba abakinnyi ba City Boy birasaba ingufu cyane kugira ngo batsinde no kipe ya Rayon Sport navuga ngo ni ekipe imenyeranye ni ekipe y'abajene bakiri bato ariko bashaka gutanga challenge kuri bakuru babo bakinira ekipe ya Rayon Sport ariko nanone ekipe ya Rayon Sport ifite imikino ibiri ifite run y'imikino ibiri itsinda navuga ngo 2 consecutive games mutsinda kandi mu buryo mu convincinga bituma ekipe yanyu ishobora kuba yakina umukino wundi nta pressure ifite navuga ngo ekipe ya Rayon Sport nta pressure ifite iri gukina na ekipe ntoya kuri yo abakinnyi bayikinira na abana navuga ngo bakiri batoya ariko nabo bashaka kubaka career yabo so birabasaba gushyiramo ingufu kugira ngo bagire resultat nziza kuri match ya ale bizaborohere nyine kuri retour uko bazakina imikino ibiri kuko ni knockout bagukubita utaha ubwo urumva ko ekipe igomba kugira ingufu igashyiramo imbaraga abana batoya bamenyeranye bashobora gukora ikinyuranye ariko nanone ekipe ya Rayon Sport ni ekipe nkuru ishobora kuba yakadapta nyine situation mu gihe ekipe ya City Boys bagerageje gushaka occasion bashaka ibitego ifite defense nziza nibaza ko bakinnyi nka Rushema abakinnyi ba Kitoko bamenyereye nyine ino shampiyona gutsinda ni ibintu byoroshye cyane no kudefanda ibyagezweho ubwo urumva bagomba gukina abakinnyi nka barimo ndamubona Aziz Basane ndamubona Bienvenu Vinyino abakinnyi bazima b'abahanga bakuru bamenyereye nyine shampiyona y'u Rwanda ariko nanone n'igikombe cy'amahoro barakimenyereye ni ekipe ya Rayon Sport yasohotse umwaka ushize iviriyeho kuri finale ku gikombe cy'amahoro gutsinda rero ekipe nka City Boy biraza kubafasha nyine gukomeza nyine momentum yabo bategura match itaha ya Mukura Victory Sport El Wazir bazakina nayo ekipe ya Rayon Sport iri mu mwuka mwiza mu bakinnyi bashyashya nimo Patrick ugiye kubanzamo bwa mbere muri ekipe ya Rayon Sport umuzamu mwiza nawe ushaka kuzamura nyine tara hanyuma abakinnyi bakuru bamenyereye shampiyona ngira ngo umwe mu bakinnyi wari witezwe kuza gukina utari bwaze gukina iyi match ni ntabwo ari bwaze gukina no match afite ikibazo cy'imvune ariko match itaha ya Mukura we never know ashakuza kuyikina bamwita Asmani Ndikumana ashobora gutangarira akazi abakinnyi nka batambwe Gurwari n'abakinnyi bakuru bagiye kwanza muri match ekipe ya City Boys ni ekipe ntoya ariko nayo ishobora kugira challenge turitega rero byinshi kuri no ekipe ishobora gutanga challenge